François? Francois, umugabo. ¿Estás sola en ese viaje? Kamere, wagiye wenyine mu rugendo? Te has dejado tu correo abierto. Han Email yawe muri laptop wasize ifunguye. Todo el día con un estrés tremendo. Uyu munsi natashye mfite umunsi mubi. Es la subasta y Cyane ko imikufe yose uyu munsi aribwo yari iri kuza muri. Un momento a casa a cambiar. Ngeze mu rugo nje guhindura imyenda, Ordenador nsanga laptop yawe irafunguye. He leído tus cartas de amor. Nsoma iretere z'urukundo wandikirana n'umugabo mumaze iminsi muteretana. Algo que no sentías hace años. Wandikira uwo mugabo ngo asigaye atuma wumva ngo umeze neza, ngo kandi wari umaze imyaka myinshi utiyumva gutyo. Y las canciones que le mandas. Indirimbo umwoherereza uwo mugabo mukundana ni indirimbo njye nawe twajyaga twumvana tukibirimo neza. Lo que veo, paseáis por Nkurikije uko mbibona, lugares que paseamos nosotros. uwo mugabo usigaye umujyana n'ahantu twajyaga dusohokana njye nawe. Martínez, experto. Nabonye nga nitwa Mensier Martinez. El español del restaurante. Cya kigabo twahuriye muri resitora, ukambwira ngo ni igikiri, ni igisheri cyawe. Dártelo con más calma, ¿sí? Bino si twaza kubiganiraho dutuje. Ahita amukupa. Ako kantu kawe nta kintu mukwiye ukigera urumva ukuntu baba batonganye gute. Usigaye unca inyuma, ujyana umuntu ahantu twasohokanaga gake gake. Abinaha bari hejuru, umugore yashyuhije ubuto: "Ndakwica, hey handaya we!" Biriya bintu ni ibiki? Umuntu aba indaya ati kajya mu bintu yabitekerejeho. Tengo que hablar con él. Nkeneye kujya kuvugana n'umugabo wanjye. ¿Te importa dejarme sola un momento? Waba umpaye akanya nkabitekerezaho? Avísame cuando quieras que vuelva. Uwo umpamagare nushaka ungaruka. Reka mbe nsohotse. Umugabo yamufashe iki kivayo. Umugabo aramufashe, amenye ko hajya hashya. Siyanyita ngo ndi ikimasa cy'inyamahane. Ewana, nkubise ku mutima. Se pasa de la raya. Reka noneho turebe ninde wari, ninde uri buve mu nzira. Uyu mugore ndamwegukana. Uyu mugabo arashaka kwegukana uno mugore. Taza hano. Ni barini. Ibi ni ibyabaye mbere y'uko La Casa de Papel itangira. Uyu mugabo ni utu tuntu yikoreraga twa hato na hato, wibuke uyavukana na porofeseri. On joue aux cartes et il nous manque un joueur. Ça vous dit? Oh, je serais ravi de jouer avec vous, mademoiselle, mais je suis trop altéré par la. Waje ukatwiyunga hose nakabiyunze, ariko mfite umukobwa n'umutima wanjye umaze kubabazwa mu kanya gato. Naco mbega ibungani kecuru nabo bimi cyaje guserivura umugore. Umugabo aramufashe, bivuze ngo arahita aza twijyanire tujye kwibanira. Ewana, gusa uyu mugabo yakunze uriya mugore ku buryo yumva abana.